Hello guys, murakaza neza kuri Cyiza Pictures. Umunsi ngiye kubabwira application ushobora gukoresha z'ubuntu muri telefone yawe ugakora video ikarangira. Iyi video nayikoze kubera umuntu bita Albert wakomeje kunsaba cyane application ashobora gukoresha igihe adafite kamera na computer agakoresha telefone ye. Niba ashaka gushyira video kuri YouTube, niba ashaka gushyira video kuri Instagram, niba ashaka gushyira video kuri Facebook, aho ariho hose ushaka kubishyira, niba ari na video yawe ushaka gushyira kuri stati zitandukanye, ariko wikoreye ukandikaho amagambo, izi nizo application eshatu ngiye kukwereka zishobora kugufasha mu buryo bwihuse kugira ngo ubashe gukora video ushaka. Application ya mbere ngiye kukubwira niyo bita Video Rip. Video Rip ni application nziza ushaka gukoresha video zawe, ushobora gushyiraho text, ushobora gushyiraho filters ugahindura kara ya video wafashe, ushobora guteranya ama video atandukanye ukayazana ukayashyira hano kuri timeline ukayeditinga uko ubishaka. Ushobora kongeraho text niba ushaka kwandikaho amagambo wifuza kwandika kuri video yawe, ushobora kuyandikaho nta kibazo. Iyi Video Rip ni application sinzi neza niba muri Android irimo, ariko nge kubera ko ndi gukoresha iPhone nabonye ko ari application nziza nshobora gukoresha, nkaba nkurarikira nawe ko ushobora kuyikoresha cyangwa se ukayitestinga ukareba ko ibyo wifuza gukora muri telefone yawe ukoresheje iyi application yabikora. Indi application ngiye kukubwira ni Kinemaster. Kinemaster ni application nziza ifite version ebyiri, ifite version y'ubuntu ikagira na version igurishwa. Iyi application ushobora kuzana imiziki ukaprodinga imiziki niba ushaka ko video yawe izagicaho hariho indirimbo, ushaka kugabanya volume y'ibintu bitandukanye, niba udashaka volume ushaka gushyiraho indirimbo hasi, ushobora kuri codinga sound yawe ugiye gukoresha muri video udakoresheje ibyo wafashe muri telefone ukongera ukarecordinga muri software. Iyi software nakwibutsa ko ifite tutorial nyinshi hano kuri YouTube ushobora kuzishaka. Wandike niba ushaka ko nshobora gukora tutorial kuri iyi application. Ushobora kugufasha kongera text, uvuga andi magambo uyavugira kuri video wafashe, ukazanamo amafoto ukaprodinga then ukaexporting, ushobora kuexportinga format zitandukanye. Indi application ngiye kukubwira ni application bita InShot. InShot ni application iri popular, nayo ifite version ebyiri, ifite iy'ubuntu ikagira n'iy'abantu bishyura igihe ushaka gukora ibintu biri professional ukoresheje telefone yawe. Ariko nakugira inama yuko wakoresha iyi ngiyi free kuko nta kibazo itwaye. Iyi application ishobora kugufasha ibintu byose bitandukanye, guteranya video, gufata uduce dutandukanye, kuvugira muri video andi magambo yandi ushaka, ushobora kuyikoresha ibintu bitandukanye. Nkwibutse ko hari abantu bakora ama video kuri YouTube bagashyira kuri YouTube cyangwa se bagashyira kuri Facebook, bagashyira kuri Instagram bakoresheje ama application nk'aya ngaya. Icy'ingenzi ni ugufata igihe cyawe ukavumbura neza ibintu application ishobora kugukorera, ugatekereza n'ibyo ushaka ko kuyikoresha. Izi nizo application nabateguriye, nsubiza uwo bita Albert wakomeje kunsaba cyane application ashaka gukoresha muri telefone ye. Niba nawe ukunze video kanda subscribe kandi like. Thank you, turabakunda cyane hano kuri Cyiza Pictures. Ciao.